Ngize amahirwe ndakubona. Mbonyemo ibice wacyana. Ndagushaka man, hari akantu nshaka gukora. Unshakira iki nyine? Musaza Ngira wanjye vange. arandembeje, ndashaka yuko urangiza. Musaza warakurembeje? Kurembejemo ibiki? Afata ibiryo byanjye akabirya, akirirwa ankubita. Ikintu cy'ikigabo kingana kuriya kijyana kikurira ibiryo? Bya danger, ahubwo tugende. Wowe nta n'amafaranga ndi bukwaka, tugende nguhe umugisha. Yego sha, turi kumwe. Yego sha, uzagaruke na so nushaka kumwica. Nta kibazo. Aho uba wicaye aho ngaho barandambiye, mba numva nabana na papa, wowe ukagenda, kuko imyaka yo kuba mu rugo yararangiye, nkajya gushaka umugore. Njye sinumva ukuntu wahora undira ibiryo. Wowe warariye warahaze, reka njyewe mbanze ndye. Kunseka nyimyoza, uzajya ukwimyoza buri kanya, buri segonda uzajya umubwira ko Imbere wagashinze. Gashinze ni wowe. Aka kantu bagatoraguye niko kasakomero badi. Umuntu agize kwirira arahaze, umuntu ararya ibiryo, arya nta n'ibyo, ariko ngo umuntu aragucuranga. Papa yarantengushye Eh. batarakwirukanye. Imyaka 1, 2, 3, 4 utangiye kumbyimbaho. Ego, utangiye kumbyimbaho. Nta kibazo. Yalla, ko naba narashaje. Biragusa n'ubundi warashaje. Nta soni, urimo uraza imbere yanjye niyicare, ndi gutekereza imishinga zanjye, sinzi ibyo urimo Imishinga se? kumbwira. Wowe ufite n'agaceri k'atanu ngo ugiye kubaka imishinga. Nta mushinga n'umwe uzagira. Nzakwivugana kandi nzakwivugana mu minsi itanu kera. Ndebera umuntu ungana nawe uzivugana nde? Nzivugana wowe nzi. Wowe. Byuka ngane, niba uri kurota mama ibyukire, sibyo? Ntabwo ndi kurota, kuko ndi kuvuga ibintu mvanye mu bwonko bwawe. Kivugana bene wanyu, nubwo ndi mwene wanyu, ariko wowe. Kuko uvuze ngo nzivugane bene wacu, ni wowe nzahera aho, ni wowe nzahera. Usibye kugufata nkakunywezereza muri parafu nkakuni. Ntabwo uzi uburyo nzakwivuganamo. Ubundi aka kantu ariko man. Noneho reka nzana kwicara iruhande mbikubwire neza. Nzakwivugana. Egera hano nyine umbwire neza, egera hano umbwire neza. Uracyuwa, ndagukubita. Ndagukubita nawe. Ntujye ngo nta mbaraga mfite, ndagukubita. Ntazo ufite nyine, bimenye yuko ntazo ufite. Ariko man, wambabare sinza gucumura imbere y'aka kana se. Keto, wambabare. Yes, sinakubabarira kuko urandambiye. Uvuye hariya mu rugo Urandambiye. unsanga hano ndi kwitekerereza ibyanjye, ibintu byanyubaka, uje kumbwira ubwo busabe. Byakubaka se niki cyakubaka? Ngabibazo, usanze ndi kumwe n'abantu ukaza umbwira ngo nkuririre ibiryo, ibyo yaba we ntabwo. Nanabivuga, ahubwo nzanabikorera icyo. Hakuye umwana ra we uri gatiki. Ntabwo ndi kwiyumvisha uburyo bwose izo confidence uzikura. Nzikura aho nzikura, aho nzikura hose ntabwo dushinzwe kuhamenya. Uzi ko buriya mu rugo ari njye muntu ugira imico myiza, ngandebera akana kangana gutya kaje kambura ubugambo. Na undira ibiryo kanongere mbisubiremo. Nimba mbirya. Kubirya. Ntabwo urya. Urya bikeya Ziba, wasigaje. ntabwo urya. Urya bikeya wasigaje, twumvikane. Nakura tubona nsakuriza. Ne kugusakuriza se njyewe urabona ndi radiyo? Va hano nitekerereze ibyanjye. Naho mva. Va hano nitekerereze. Naho mva. Ndabibwira papa. Naho mva. Ke- ndabwira Nshaka papa. nabimubwira. Gahita usure sure. He, he. Wapi, Hey, ahantu wowe. hose uri bwajye ngenda kugukurikirana, cyangwa reka nigendere. Wavuye Umenye ko hano? ari njye nawe. Njye nawe mu biki? Byari ibintu mpangana, ni njye nawe mu biki? Mu byo utazi byose. Indeshyi imwe, santimetero 2 gatangiye kubyimba. Santimetero 2 se njyewe urabona? Kete mva inyuma, kete mva inyuma. Ntabwo kumva mva inyuma. Kakareba nk'akagino, two wanakicuma. Wamvuye inyuma. Wamvuye inyuma Ubanze nakumutse. mubaze, ungize ute? Ayowe, kamwihorere. Ese wangiriye? Shabaye imbwa y'igipangu kuba uhagaze inyuma y'igipangu. Papa, nawe ubwo ugiye kumfatanya na Keti. Yakugize iki se? Abantu bose basigaye banyita imbwa, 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 kuwa mbere imbwa, kuwa kabiri imbwa, ku minsi w'icyumweru cyose imbwa. Ayawe. Uzi ko nagushatsemo imbere nkakubura, wari uhagaze uhamara iki? Mba ndimo natekereza imishinga ko Imishinga. tumye ubona ari mbonye igenda. Ucuruza inko aya nako ntabwo byavamo. Ngiye. Ubundi Keti ni ibiki mu mukanga? Ko nabonye ari gusiga ku mabiswi ibintu bimeze nk'ibibureba bimeze bite? Keti ya mumbabe. Umeze bite? Umeze neza. None Nta biswi yanjye. Asha ndagukunda. Oya, akira, Nimugoroba akira utarira, naryamye. akira utarira. Nimugoroba naryamye ndakurota. Man. Akira utarira. Ukuntu muri kariya kavura urumva? Mwana we. Iyi biswi iraryoshye, kera bajyaga bambwira ngo ikintu kiryoha ni uburozi. Umeze ute? Mweho. Oya. Njye naziriye. Ntabwo ushaka kurya? Kumva amazi. Ariko wari wagihereye kare mayiduca. Mbere ndi kumva bihumuramo ni ibiki? Ni Ni biswi ihumura gutya. Zikorerwa hera. Mbere yo mubwira. Urumva bakubita kurya. Mute nkubura hano ya. Kubera Hano. Mute nkubura hano. Mute nkubura hano. Njye ndakubwira. Umuntu w'umugabo yamusigira biswi eshatu ari nasa. Gatose njye nagusigiye, nabi nari nabipanze nawe. Uzankubita uri. Uzi imyaka nzamara ku isi warwana. Uzamara imyaka se nk'iy'abandi bahamaze. Aho ukuntu numva wajyane wowe bijya. Imbere. Iki? Usigaye unasarasa? Papa ugize uti? Usigaye usara? Yasize? Ibyo tubireke. Ah, ubireke, ubireke, ubireke. Ibyo tubireke. Ubundi musigaye mupfa iki? Nsigaye numva buri kanya mushondana, mushondana. Papa, kiriya cyana nakibwiye ngo kizakora ibintu kitazi. Ibintu kitazi, nose ubaye iki? Araguye kure. Keti isure. Agize ate? Agize ate? Namu niwe mana we. Nze mvuge. Ari hehe? Oh yes. Ajye muri tuwarete njye kwitaha nabi. Ubaye iki se? Ubaye iki? Nose ubaye iki? Ubaye iki? Se mu nda ari gushyuha we. Amara atogora. Ubaye iki se nyine, ubaye iki? Karasike nuko ridashira.